Si ubwa mbere urabubonye amazi. Ngo jyanye kuba reka ndagukunda, nta kintu azaguha. Nk'ubuzima bwanjye bwose narabuguhaye. Hi, genda ihumura, nyizera, nta kintu ntugire, nta wundi. Ngwino, ngwino ngukorere multiprise. Amatsiko. Ngukorere multiprise, chérie. Bayo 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 bayo, multiprise, multiprise, multiprise ku mazi, wabonye ku mazi. Ubwo chérie, umva, niyo naba nacuramye mu mutima wawe, urumva nacuramuka ubona n'amazi uzanyemo. Si wambwiye se ngo nzakuzane ku Amazi mazi? ab'iminyorogoto. Nese so nsabye kukuzana ku mazi? Inde? Ubu so nsabye Nimba kukuzana ku nagusabye mazi? ku mazi, aha ngaha, aha ni kuri Muhazi se? Basi mbimenye. Hasi kuri Muhazi. Reba, ngareba bino bintu biri. Nese ushaka kuri Nyabarongo? Umva, Nyabarongo ntabwo ngikeneye, ariko nakubwiye ngo ndashaka Muhazi. Hasi. Ari aha ngaha si amazi. Nese chérie, chérie, tujye tuvugisha ukuri, uyu nguyu ni umutobe. Icaramo nyine wogemo. Uyu se ubu ni umutobe? Umva, si umutobe, ni amazi, ariko Nese ushaka amazi ya wagira ngo ni Nili? Inkari wajyana, inkari wanyaye. Ushaka amazi ya Nili se? Waranyaye se? Tubimenye yuko yuzuye aho ngaho. Nese ushaka kwa sipi? Reka. Ushaka ayahe mazi se? Nese Umva, uzashaka abandi bakobwa mujye muyoganamo, urumva? Njye ntabwo ukeneye. Chérie. Ikindi gihe ahubwo ntibagire nuko wibagiwe ibere rya nyoko, urumva? Ah chérie. Excuse me. Ah chérie, chérie, uragiye se? Ndangiye rwose. Ah chérie, uragiye? Reka reka. Ah chérie, uragiye? Nese ubangase amazi, ubundi yashakaga iki? Komeza utugire ubusa, urumva? Ngo genda bazakujyane muri Nyabarongo, genda uzashaka bakujyana muri Nyabarongo. Barahari. Ubwo wowe wabonye udufaranga nyine tugura aho ngaho, aho hantu sinahari. Genda uzashaka bakujyana muri Nyabarongo none. Uragiye rwose, Nyabarongo uzayigemo. Ah chérie, wibagiwe ukuntu wa musaza yaduhaye umugisha? Umugisha ibiki? Wa musaza yibagiwe ukuntu yaduhaye umugisha? Reka reka, jye biriya ntabwo nabitaho igihe, urumva? Biriya ni biriya. Nese washakaga ya nese z'amazi? Ariko ugiye ko turi muri viziyo basi, ahubwo naje ko.